mperutse kuja hantu mu giterane bishop kwari mu giterane kiza umuntu aratugambanira baza kudufunga watugira guki none ngo se ngo uyitwagwerekana uwe bona baramfasha aturira imodoka no kuri prison Where is the Magufuri? Where is the power? Ari. Abagamontazo shitikanya ukubaza. Ni Magufuri na power. Sibzo gushidikanya. Umugore wiwanje afite inda. Sindi mukumenya umwana niba nzomwita Magufuri. Ejo bundi hamisi uruhasana uri wamusimbuye naye narababaye kuko yasimbuwe n'umuyisilamu ariko ngo amare ejo bundi akora igitangaza yubaka inzu azana ifoto akora ikintu kimeze nk'i monima agishira imbere y'inzu kirimo ifoto yande ya Magufuri ahamagara mukama Magufuri uriya mama wacu aramubwira ati dore ariko umutima wararuhutse ye aramubwira ati dore umugabo wawe yakoze neza ari kuzukora neza inezo zoyisanga imbere ejo bundi twaranezerewe numva no kwandikira umugore uwandiko kambwira ngo ndagiye burundu akika twaranezerewe ahantu twari turi bitaramo biratandukanye kema terima sonve naraze namaze kwibuka mu Kristo yandikira umugore w'urwandiko yamubwira ngo nibagende nibagenda kanga yamwinginze inshuro ya mbere aranga inshuro ya kabiri aranga inshuro ya gatatu mu Kristo afata isafari naranezerewe ndavuga ngo uyu wacu ndamuha urwandiko mubwire ngo azoreba abana neza nanone uwo fafire mu byande mana yaje we izi ni inzira zo gushaka igisirimba imbaraga z'Imana utambuke babaheze mu buzima Tambuke bakande ho ni inzira karagira ngo yikirize kuri rero yavuga ngo bamuhishe igisirimba ndabamenyereye rero ongera ubacurangire hari bene data niyegereza biwacu Nairobi mwene data Karinda ndetse n'umuvandimwe kuva i Bugande ndabiyegereje kandi namwe muri abayumbe muze muje muri kino gisirimba tu tubone kuganirisha ndaganira sinaje muri stage ndaganira turavuga neza tugire tambuke duhudumiye ijambo turaritanga nta kibazo Thank you.
Amen. Amen. Hallelujah. Kavuga, muri sorti tukamaduze tuja muri ruwe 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 barafite sentenze nyine zikizungu zijya zijya zirezire Amen, haleluya nimushimiye uwiteka kugira neza kuko imbabazi zihora iteka ryose imana yatugiriye neza iraturinda Imana bagire neza ibakiri kanisa isa neza kabisa ubu ngubu mwona atinda kuko nta rusaku ntago twumvishije hanze papa urasubira muri mwe gusa siko akompanye oya aho twaharenze kare tugiriwe amahigwe yo gutera Imana ifite imbaraga abakuru n'abatoyi mu izina rya Yesu cyubahiro kibicawe Imana kubera kuko uzubivuga bikaba wategeka bigahe ijambo ryawe niko bamaze kubwira baratubwiye ngo izindi mana zose ni ikinyoma tizivuga tizigenda tizitekereza ariko wowe uri Imana ituye mu buturo izirebera hamwe icyarimwe ikaganiriza buri wese uyifuza ushake bwawe nibuganze muri uyu mwanya tugiye kuganira ijambo mitima ifunguke yo kwakira ubwiza bwa kugira ngo haganze wowe mu izina rya Yesu amen bwana sifiu muko sawa kavo marie je kuri senge bwana sifiu haleluya tugiye kuganira ijambo ry'Imana umwanya baduhaye no kuganira ijambo ry'Imana kandi biragenda neza mbere ya byose dushimye Imana yaduhaye guterana Imana ihabwa icubahiro turashimira ubuyobozi bw'itorero rya ensemble gospel ensemble ensemble nagitiranyije n'irindi riri wacu ngo ni ensemble dede yo nari ngiye kujana rero yose na makanisa y'Imana turashimira ubuyobozi bwabo kuhera kuri bishop revera ndetse pasteur kageza no kubanda kuduha uyu mwanya Imana baheza umugisha nari ngiye kubabara ko ngiye kwigisha bishop adahari kuko tuzaduhura buri gihe akambwira ati uzoze kwikanisa none nari ko ndeba nkabona nkabatse byagenze gute Imana ishimwe ubwo uje ndanezerewe kabisa
ndashimira pasiteri Byishimo niwe wakomeje kumpa ino gahunda yampamagaye yayimenyesheje mbere y'ukwezi arambwira ngo muri gahunda zose mfite ngo nayo nishiremo nishiramo iza guhurirana n'igiterane nari mfite ibugande ngo buce ikibugande nacyo kirahinduka ndashima imana kuko gahunda twari twapanganye itapfuye kuko nanga kwemera ikintu kigahinduka birambabaza cyane rero imana ihabwa icubahiro ndashima kuri rusange mwebwe mwese abera b'imana bateraniye hano shuti n'abavandimwe turashima kubwa abayobozi bacu bashitse ubunyine gatore ndetse na SG Kwizera narinzi ko mwagiye muri sorte ariko kuba mukoze ako kanto mukasa mwagize neza nane baheza umugisha abanaziri turi inshuti ndumwe muri bo mu rubavu rwawe turashima imana ku bandi bayobozi guturuka mu yandi matorero bofu hano guturuka muri Four Square turabishimiye nabandi team evangelico pastor yavuze ngo Emabre nahaguruke no muyobozi Emabre yarayoboye yararangije ubu nyine ni Napoleon umuyobozi ni Napoleon turamwigereje ni Joas nyine ko turavuga uri hano kuko niwe vice gawo rero kandi bose ntawuhembwa bose nawe yose turashima imana kubwa bene data itsene na madamu we nabonye umugore wavuye hanze yambaye ikanzu imukayitsiye na natire yavuye hanze muri Australia ni kanzu atega indege arika ku kibuga Kanombe avuye hanze na natire niwe mugore nabibonanye abandi kaducecheke kala sombela varia ico kintu cyahise kinyereka umuntu wariwe kurya bya byishimo mu bukwe bwiwe nari mfite nijya kanzu nari ko ndangiza uko nukuri kw'Imana yaje nyine yaje nk'umugore w'umuyumbi yambaye neza asa neza nimefurahi kabisa nana iguheza umugisha kandi azatambira imana atitaye ku kindi kintu rero tugiye kuganira ijambo ry'imana ndashima ko Bosco aje imana ihabwa icyubahiro Bosco azamfasha mu gusoma ijambo ry'imana tugashorerana nawe neza so twama dushorerana kugeza twitse ndashima imana ku bwa pasiteri umaze kutuganiriza ijambo ry'imana imana iguheza umugisha ni umubyeyi zose duherukana nawe ndibaza ni 2018 ku iparuwasi wiwe twadusenga mu cumba ariko ni umubyeyi yanabaye no mu bukwe bwanje twumva ko ari umubyeyi rero mu by'ukuri ndamwishimiye kumubona kandi yagize neza ku ijambo ry'imana yatuganirije mu gitondo nakurikiranye amateraniro pasiteri Runyambo yaganirije hejuru yo kwizera kwizera ngo niko kwatumye Ibrahimu aba mu ishitingi ngo yarangije amazu ari mu ijuru wabwira umugore ngo ntibazubaka ko turarushwa n'ubusa mu ijuru barangije kubaka kwizera enokuri yarangije umudugudu Ibrahimu abwira umugore ati wihangane iminsi mike tube mu ihema kuko amazu narangije iriye aratatse arasa neza imana iguheza umugisha pasiteri nawe atubwiye hejuru y'imbaraga zima izindi mana ngo ntizivuga ntizigenda ntizitekereza aravuze ngo wowe imana utunze ni iyihe izivuga izikora bimeze gute twebwe dutunze imana izivuga imana iguheza umugisha nanje rero ijambo ngiye kuganira aganira hejuru y'ijambo rivuga ngo urubanza ruzabanziriza mu binzu y'Imana atukuse nyuma yo kwizera na nyuma yo kumenya imbaraga z'Imana hazaba urubanza
urwo rubanza tiruzabera kimirongo ruzabera hano kuri stage aha gucya mpagasa kuko guyereka tibojana urubanza rwanje mu isoko santi bana sifiwe nayo magambo niyo tugiye kugana none kavumagiye gucuranga aho bukeya acurange baze yo mucara bukeya gusa turaziranye nawe asigaye bahita baheza bose kwa dusomere ijambo ryima gacuranga twabasanze muri ibi kandi natwe tuzobikomereza somere papa Peter wa mbere ibice bine murongo wa 17 n'uwa 18 Peter wa mbere ibice bine 17 no kuri 18 kadusome mu izina rya Yesu kuko igihe kigiye gusohora aho urubanza rukazabanziriza mu nzu y'Imana kuko igihe kigiye gusohora urubanza rukazabanziriza mu nzu y'Imana ariko y'Imana aho ariko se niba rubanziriza kuri twe ariko se niba rubanziriza kuri twe iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana rizamera rite abandi bantu noneho niba twebwe ubwacu twe twita bakiranutse hari ku rubanza nyuma badakiranutse bizamera gute kandi niba biruhije ko abakiranutse bakizwa niba biruhije kuko umukiranutsi akizwa utubaha imana n'umunyabyaha bazabahe ongera utangira usome neza uracari munani mu kirere kikavuga cizo senti zirezire kakango kumenye ko washite mu muriro somenes kuko igihe kigiye gusohora urubanza rukazabanziriza mu binzu y'Imana tibigitinze bigiye gusohora urubanza rukabanziriza kuri twebwe ariko se niba ruzabanziriza kuri twe ikibazo ariko se niba ruzabanziriza kuri twe iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana rizamera rite iherezo ry'abatumvira ubutumwa bwiza bw'Imana bari yatwasize basuzuguye bine ko none twe dufite akaga ibo bizomera gute kandi niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa niba biruhije ko abakiranutsi bakizwa utubaha imana n'umunyabyaha bazabahe mane guheza umugisha Timoteyo ariho dusores ibaruwa Pawulo yandikiye Timoteyo wa mbere
ibice bitanu 24 bice bitanu 24 Bibiliya iravuze ngo ibyaha by'abantu bamwe bigaragara hakiri kare ibyaha by'abantu bamwe bigaragara hakiri kare bikabakururira mu rubanza bikabinjiza mu rubanza naho iby'abandi bizagaragara hanyuma nabyo byanga bikunda bizogaragara uko niko n'imirimo myiza ninako n'imirimo myiza igaragara hakiri kare umuntu azakora icyiza bakamubona gutya kuko agikosa ndetse nitagaragara nayo nitagaragara nayo ntishobora guhishwa iteka ntishobora guhishwa iteka amen mane guheza umugisha bwana sifiwe eka ganire ano magambo y'Imana pasteri azikumba barira wenda ndengejeho kubera kuko sinjewe ariko si ndenze uko bimeze kose ubwimpanda z'uwiteka zizavuga mu ijuru abayujya munsi mwiza uhebuje abakijijwe bo mu isi bose bazamwitaba abakoranyirize mu ijuru iwe ugazaza ahamagara amazina yabo bose mu gitabo cy'ubugingo niko nzumva izina ryaje kitabawe uwo munsi hazazuba bapfiriye muri we bave mu bituro nk'umucunguzi we bazahurira mu ijuru n'abazaba bariyo we zabampari nanje sinzaburayo we uwo munsi hazazuba bapfiriye muri we bave mu bituro nk'umucunguzi we bazahurira mu ijuru n'abazaba bariyo we zabampari nanje sinzaburayo ubwo azaza ahamagara amazina yabo bose mu gitabo cy'ubugingo zikonzo izina rya gitaba haleluya Yesu databuja nzamukorera ndacogora we wizubuntu n'urukunda mfitiye we maze imirimo yo mu isi ngo azampani nirangiza we azampa magarange ndi mu ijuru we haleluya atukuza mukombozi zanezezwa n'iki gitero kiza kivuga ngo uwo munsi hazozugwa bapfiriye muri we bave mu bituro nk'umucunguzi we bazahurira mu ijuru we n'abazaba bariyo we zabampari nanje sinzaburayo we haleluya haleluya kumbuka iyo siku mwimbaji amesema natamani sana kwenda mbinguni ibuka icyo gitondo uzozuga uzozugwa n'abafiriye muri Yesu Kristo imva ngo zizofunduka abera ngo baje kuduteka kandi ngo bazohamagarike amazina ngo nzaba mpari nanje sinzogira gute nyuma y'urubanza tuzamurira Imana ishuhaya haleluya haleluya Paulo yigeze kwandikira Timoteyo yarari mwandikira ngo ashaka kumusezera ngo kubera kuko urugenzi rwe rwari rwegereje rwo kuzamuka yandika Timoteyo wa kabiri aramubwira ngo Paulo mwana Timoteyo mwana wanje nkunda
kandi nifuza kandi tukazoragana ubwami bw'ijuru. Aramubwira ngo sikuzanguza imekaribia za kuondoka. Iminsi yanje irageze yo gutabaruka. Timoteyo ngo yari kure cyane. Pawulo aramubwira ngo uzihutuze kunsezera. Hasigaye ngusigira amagambo kuko njewe ndazamuwe. Amubwira ijambo rikome. Aramubwira ngo Timoteyo we, iminsi y'imperuka ngo izaba iruhije. Ngusigiye itorero ari kumenye kuko mu minsi y'imperuka ngo hazaba ibihe biruhije. Aramubwira ngo icyambere mu minsi y'imperuka ngo abantu ntibazoba bagikendera kumva inyigisho nyakuri. Aramubwira ngo abantu bazoba bakeneye ngo bihwanye n'irari ryawe, ngo ntibazoba bagikeneye kumva ijambo nyakuri, ngo nimubabwira ngo iby'ukuri ngo bazopfuka amatwi, ngo bashaka kumva ibigira gute ibibanezeza. Shaka kumva ibibanezeza. Niyo minsi turimo kandi twegereje itakiri kure cyane iri bugufi natwe. Niyo mpamvu umwanditsi yavuze ngo ubwo igihe kizosohora urubanza ngo ruzabanziriza mu minsi y'Imana. Atukuzwe mukombozi. Mote malomba tonoka etomenega. Urubanza ngo ruzabanziriza mu binzu yima. Haleluya. Kuko ngigiye kigiye gusohora kitakiri kure mutawa, ubwo urubanza ruzabanziriza mu binzu y'Imana abiyita ngo nab'Imana. Niko Pawulo yandikiye Tito aravuga ngo abantu b'Ikereti ngo bavuga yuko bazi Imana ngo ariko bayihakanisha ibyo bakora. Ngo be nabo nabo kwangura nuko Tito we. Tamana bagira mu mitima yawe. Haleluya. Urubanza mu nzu y'Imana. Atukuse. Kubera kuko ngo urubanza ruzabanziriza mu binzu y'Imana. Abenshi baza mu iteraniro basa n'abahunzi biri hanze. Batazi ko bikurira urubanza ahangaha. Aha aha ni ku rubanza rukomeye. Warampamagaye mwisi nawe maze nditabawe. Warampamagaye Warampamagaye mwisi nawe maze nditabawe. Tuzamure data ishubaye. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Amen. Atukuzwe mukombozi. Pawulo yandikiye Abagalatiya arababwira ngo je Pawulo utarahamagawe n'abantu. Igice cya mbere umurongo wa mbere. Kandi kujya niko rwandiko yanditse rwa mbere. Ikaramu gucyo umunsi ayikozaho. Gutyo. Gusa ngo Abagalatiya bagiraga ibice bibiri, bagiraga ngo majepfo bakagira n'amajaruguru. Niyo mpamvu muzamubona igitero cy'Abatesalonike cyasohotse mbere, ariko si cyo cyanditswe mbere. Baruwa ya mbere niya Abagalatiya. Baje gusohokera rimwe n'Abatesalonike bakabije. Atukuze mukombozi. Umenita na mimi baba nikaitika we. Warampamagaye we mwisi nawe. Niba twebwe tubarizwa mu nzu y'Imana tukazaba tuzocibwa urubanza, abari inyuma y'ikanisa bafite urubanza rumeze gute? Kuza mu ikanisa sa mafie, kuza mu ikanisa si ukwambara ikositimu, kuza mu ikanisa ni ukwitegura urubanza. Zosoma igitabo cya Luka kiza kivuga ngo nyir'inzu nahaguruka agakinga. Uko iyo twatujagira nyiraho surugo gusa ruzinjirwamo gutyo. Nurugo rugira nyirago ngo nahaguruka gakinga, ngo nibwo abantu bazotangira gukomanga bavuga ngo natwe mwami twari ababo. Wazobabwira ngo si wajuwe hata sija wajuwe. Simbazi ngo sinigeze no kubamenya.
ashiraho imashini abari inyuma nta uzobona ikintu nyiris mwishuru nta data wacu zokinga nta so wanyu zokinga nta marume nta bishop ntaki azokinga nyiris nyiris Ti anje ngumva nkubaze uzire kuzika imbere ayante bikomewe uzire kuza sengo ti umvishe we kandi jambo ryayo rivuga uko buke nuko bwije we uzire kuza sengo nuko wakenye we ikwerekera zaro wayikira nuko Yesu kuri we uzire kuza sengo nuko wahunze we ikwerekera Daniel wayikore yari umunyage we Uzire guza sengo nuko wahuye nibibazo we ikwereke yo buwayikira nuko Yesu kuri we nubwo hanguka we ukamara amasaha ariko Imana ngo izabayo we haleluya tarubaza ijuru riza rivuga ngo iki kibuga dukiniramo cyakiniyemo nabandi Tarubanza dufite narumwe ubukene bazokuzanira barasaro intambara bazokuzanira bayo bari kubafusha igitondo n'umugoro agasigara gucyo bazoza kuzanira igipimo cyayo ngo warahunze se uzosoma igitabo cha Daniel ngo yahunze afite iwe ntiya nahunze yaranyazwe ngo afite imyaka 16 nako twe turi mu guhunga tubzahe kazungu ufite abuzukuru tubvishe pasteur gihe yaje ngo yarahetse ubwana Daniel yagiye seza kandi we yaranyazwe ndi yanahunze tanakirego nakimwe tuzire gusa kandi arakiranuka mu bunyage uzigukiranuka mu bunyage muri kirizigoye cha urubanza urubanza kararaga ni wowe pepo urubanza urubanza ruzahera mu bizu y'Imana Niko Yesu Kristo yabwiye Yohana aramubwira ngo Yohana we ngo abisindi bashobora kunanga ngo ariko jewe barananga kandi ngo takindi banziza ngo nuko zampanye imirimo yabo mibi atukuza ngo haleluya numvise ko dutaramo uzamuri Imana ishubaye haleluya haleluya atukuza mukamba dunia dunia we watupeleka wapi we Ari kwisikira ducunda yena. Tuzamuri Imana ishubahiro yena. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Atukuse. Amen. Kubanza muzu Imana. Baza mugenzi wawe ngo se witeguye ugo rubanza. Eh, si mishinyikoka. Urubanza umunsi Yohana atukuzwe. Zanezezwa n'ijambo rivuga ngo ubundi revera wa makanisa ni Yakobo. Sekretari ni Yohana. Aba na abajenti Yesu gusa yashize hano ariko ubundi reverent mukuru zofata ijambo nyayo ryo gushikiriza itorero ni Yakobo igitabo nyacu zokibumbura ni Yohana tekerezaga avuka mu masenzira se Bega mazina yanje yaranditswe muri cyo gitabo Bega mazina yanje yaranditswe muri cyo gitabo Hari habanari nigeze kugucumuraho we ndasaba imbabazi mana mana yanje ndasaba imbabazi we ngo wandike izina ryanje muri cyo gitabo cy'ubugingo we tuzamwe haleluya atukuzwe ta gitabo cya ensemble kizosomwa ta gitabo cya evangelico oya oya guma nibyo wena pore hasosomwe igitabo cya Yohana Tangi pendere yo gihari taruswa. Habe niyo bazokwandika mu bitabo bitandatu by'ikanisa. Tana kimwe ni karatasi zosigara hano. Gitabo nyacu kibitswe na Yohana. Yohana kwe, Paste. Ni mubarura abakristo ariki gitabo ni cha Yohana. Nego gusa no kubereka inzira. Eh, tema. Zamuri Imana ishubayo. Hallelujah! Hallelujah! Atukuza mukamba. Tema. Ni uzosoma
umuntu akazayanga gutanga icyacumi ngo bamwe inshingano ngo amaze iminsi yandikira bishop ngo urwandiko ngo ntamuheze inshingano n'ukuri akamayanga gutanga amatu ari n'ukuri kwima ngo bamuhigite bakiguhaye kikakugwaho umuntu azagwanira igiti akekayamo nguyu uyu arabizi nabanga rimwe narahunze tega imodoka nacitse bagiye kunsengera ndacika namaja mwivuga butumwa ngo igiti congwaho ariko ndahumwe n'ukuri kwima congwaho singishoboye nshoboye kino kulamba mu mahuno ngingo ya byoshi ube no lukundo ukurukundo luri mu male byaha ngingo ya byoshi ube no lukundo ukurukundo luri mu male haleluya bwana sifu timisa neno ya Mungu umuntu uzura arayicaye gucya akamara adasinziriye ngo bamwimye ubuyobozi ubuyobozi tibishoboka iyo ngwara ntizo kandi imana ishimwe ko mbivuze mwene data muragize ari hano uwo twari tubana nari nungirije yagiye hanze aje hanze aramwe ndaguheza uburevera mbugire gute ndaguha uburevera ano warambwira ati niba udashaka uburevera ndaguha ikindi giti kisa gute se ndamubwira ja kumusozi masayi nini kaurizamo wamana uzubona no shobora kanisa imana irambwira ngo yaye kono kuri kwima tuwashobora kanisa guyereka we hunga namatege imodoka ndiruka nubwo tutize cyangwa tumenose ngo tugirize cyaro muri boni we Takamusa we mwisaturenge nawe ni nayo mpamvu haleluya Karere gani matonda panda some carte de profe tambua si e finiter toke tuzamu ni manisho haleluya eraga gukora ni mana su kugira ikora gukora ni mana su kwambara costi hoya hoya ayimaze kutugeza se ni hagufi Pastor yavuze ibintu byose yavuze ngo aho Imana yamukuye jewe bazashinga iwacu habaga ibifura gusa n'imishuke takira none guyereka arimo kuja kugenda akakubasa ngo siwe gukatishirije indege yasanga guyereka uza amasomo yaje kuntaresha nuko ariko Yesu ni igihu none barimo kuja kubaza ngo se evangelist ngo dukatishe yasanga timushire muri VIP neza Urubanza rusakera mu misu y'Imana kimuruzi kwitorero riri mu gukinishwa ryabaye gutya icyoro barimo kwaba bari cunda nka chapati ubutumwa bwiza bwarahagazwe
dusige imana ibaheza umugisha abashumba kuba naje hano nti mwambaza ico nigisha yandi makanisa ari mu kutubaza ibyo twigisha bakagutegera indege bamara bagushitsaka kwicaza muri biraka kubwira ngo tubwira amagambo zigisha mwe naramubwiye ngo mwankatishije arere turureke nsubireyo arikindi sino kubwira amagambo nzani no kwigisha guhera na kane kugeza ninga zigisha amagambo azotangwa n'umwuka wera konoko vuga topike ngo ni migisha akira akiri modoka nguheze modoka singira ni gara umuntu azatanga icyo adafite bibiliya isivuga ngo umuntu mwiza ngo atanga icyiza giturutse mu mutima wiwe ngo n'umuntu mubi nawe ngo azatanga ikibi nawe ngo giturutse hehe iriya hari umugore umwe wigeze kumpa isumu za gusanga ariyo yari afite akika ko bamuragize akushitane nashanze ariyo yari afite naje kumubabarira nyuma sanga wampaye icyo wari ufite umutse yatanga icyo adafite ayaya twari mu mukutano wawe undi uremereye nyarukutano iremereye isi yashize abantu babihana iwa ampeza gifite isumu ngaba barabizi bakarinda ndagwara nageze kure bararabizi ariko Yesu Kristo arambwira ngo gwereka nturuhafa tibishoboka uracyavugira Imana tucyavugira mara meza ne zabakiza n'umudimu azobabwira amakuru nzabakiza nyigisha kugenda mwe yageze mfata ukuboko tukazenguruka inzu yiwe neza akanyigisha kugenda akanyigisha ibintu byose bari bampaye umuti w'imbere neza Tutitaye kubyisi bitagira nyirabyo we Wera yo kumuta mvuye arabisiga Atukuse Aseke Nageza aho numva neza ndambuka numva ubuzima burarangiye ntangira kubona indi mihanda Numva ubuzima buragiye Ariko Imana irambwira kandi ukunda nimfite kwigisha handi mu giterane muri Noel Kibaza ukunda abantu bantegereje muri Noel Ngo niwamara bababikire ko narangije kandi nishwe n'isumu Imana irambwira ati humura uzubaho bene data banitaho ibugande baramfura ndakira mubembe wavuye ku cyarampimye yamambwira ngo isumu ngo niya watumishe mubembe wampimye ku cyarampimye afe kumbwira yamambwira ngo ngo isumu ngo niya watumishe inyandiwe ati bari bama guheza yo gukubita gucyo kama uwera neza niko umunsi Paulo inzoka yari kwimukoma ngo bari bagambiriye kumwisha muri Antiokiya y'IPCD yayambutse mu kiyaga mu nyanja ya Mediterane tiba dufata pi ya watumishi hari sumu z'abatumishi basha tiba upfa guha kagabo kagenda gucya gusa reka shitani ntaza gwanya kabwa aza gwanya umugabo urubanza ruzabanziriza mu bizu y'Imana ibyo mukora byose uririmbe cyangwa turirimbe usenge tusenge ugire inshingano cyangwa tuzigire urubanza ruzabanziriza mu bizu y'Imana Pawulo yandikira Timoteyo ngo bitewe n'intambara zari zimaze kuba mu itorero ry'Efeso aramwandikira ngo Timoteyo we ibyaha zabamwe ngo biza bigaragara hakiri kare witonde udapfa guhana abantu wowe witonze gutenga abantu tubanze tuberereze amakuru neza n'abataragara nabo bizomenyekana haleluya aramubwira ngo banywe bazaba kubita gutyo bikabonekana abandi ngo bigatinda ariko ngo kwiherezo bizomenyekana ibintu zingiyemo tutazi abereko batarabona abo musengana batazi kumwisho bizogaragara niko yanditse muri Matayo aravuga ngo ntacyahishwe na kimwe kitazohishukwa ntanakimwe ngo icyavuzwe cyongorerana kizovugwa ku ijwi rirenga sauti kubwa sana
atukuse sa pastor yambaye ngiye kuzirengera tuzamura imana ishubahira hallelujah niyo mpamvu rero itorero rifite akaga twagize ikibazo kiradukomerera nti twabimenya dusanga hanze harasa neza kuruta mu ndani mu itorero ariko urimo gusanga abantu akama umwe yaranyandikiye ngo ubutumwa uzuvuga ngo se ngo wabujanye hanze ngo kurabuzana mu makanisa gute yamubwira ngo ntawuze utera irangi hanze ataratera irangi mu nzu yamubwira ngo icyo kubwira abapagani twujuje mu itorero kuruta bari hanze tokibazo dufite ntabwo dukenera ubutumwa bwo kwihana no guhindukira no gusanga Kristo dukeneye ubutumwa bw'imigisha no kukubwira ngo uzaruzogira gute ngo Imana iguhaye vizi kugiriye gute n'ukuri ibiguheze ni amahoro y'Imana ari kumenye kuko umenye nyuma y'iyo viza ko wazabura urubanza atukuse peretse kuja hantu mu giterane bishop kwari mu giterane cyiza umuntu aratugambanira baza kudufunga otugira guke none ngo se ngo uyitwa guyerekana uwe bona baramfasha aturira imodoka no kuri prius umuntu azagambanira undi mu iteraniro nabo yarimo yeme erega kuzamura amaboko si ukunezerwa oya muzamure turebe sinzi ibyo naje nari mbonye niba ariko baza babona tuzamura imana ishubayo amen haleluya we haleluya atukuze amen turatarama cyagiye neza igitaramo cyari kimaze kurongerera nari ndangije kwigisha twinjiye muri kazi na kazi ibintu bimaze kumera neza ikirere tumaze gufata ari kwama tubona polisi irashitse ati uwo muvuga butumwa ari hehe ndi hano nageza nsoma ko Paulo yafunzwe simenye gako natwe bizotubaho no mwaje gukora iki hano nari ndi kumwe n'undi mwana w'umucuranzi turababwira ati twaje hano mu butumwa nta kindi kintu cyatuzanye dore ngiyi afishe nta kindi cyanzanyemo hano muri uyu muhana wanyu ni ubutumwa ese ngo waje kuvuga hari mu kindi gihugu ngo waje kuvuga ubutumwa ngo twakubwiye ko dukeneye ubutumwa hano ntacu naburangije narangije gakubuvuga niba mutanabukeneye narangije muzane ibintu byanyu byose turamuhaye ikintu muzane passport dore byangombwa byose turabifite nukenera n'ikivuga butumwa ndakiguheza ndagifite hano muri telefone nta kintu ndafite ikintu cyose ndacujuje kandi kwinjira hano nahinjiye mubizi ngiki nguru ruhusha aho ngiye afishe y'igiterane ikindi ukeneye ni igiki wabanda aratubwira ati naje gasishe polisi atubwiye nanjye sije nawe si wowe ubwo atari wowe ture kure ati sa araturi kure tumenya amakuru atukoze mukombose amen yuko hagati muri twe niko Pahoro yandikiye batisoni arababwira ngo namenye amakuru kuko muri mwe ngo harimo abagabo batagira icyo bamariye abandi ngo ahubwo babaye bakazitereyemo bashinzwe gusa amakuru bashinzwe gusa kuvangira abandi bashinzwe gufoza iby'abandi bashinzwe kubona abandi bari mu munezero bakaja kubifobya ngo aboni bakazitereyemo mu giterane n'ukuri igiterane abantu twanezerewe abantu bari hano tagenze neza umuntu akavoma akaja kugambanira abandi ngo bagwe mu mugozi turagiye tuvaho ngaho tugiraga ngo urugamba rurarangiye turatashye tugiye tujyamye ahantu muri hoteli saa kumi n'ebyiri twumva abantu barakomanze Thank you.
Hallelujah. Zari sakume nebziri za mugitondo. Turavuga ati se uyu muntu komanze aya masaha. Nukuntu turushe dukeneye kuryama n'indi. Twama tumwihorera. Tugize ngo wenda ni pasteur waruje kutureba. Twama tumwihorera. Twumva ijya kabiri arakomanze. Wakomanga. Nama numva ibintu ko birasakuza namambwire wacu ati ico ni chombo cyakivuka. Numvisha sakuza numva kimeze nk'icombo turashize. Twari kumwe n'umwana Dawudi yarakinguye gucya amambwira ngo twagambane wowe koma dusanga police bane bahagaze hanze n'ibyombo n'imbunda bameze gucya ngo bakingure ngo batubone yamatangira kubwira babo ngo ya ngo twababonye none tubashise mwatubonye gute twagize gute kandi Bwana sifiwe ngo yatubonye ariko ubutumwa buragoye ubutumwa buragoye aho azabona gatubwira kwa kamabwira ngo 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 biki na biki uzobwinjire muri abakazi kaba uzobwinjire muri ebe turatukwa turakubitwa ukamubwira usango ni ishere ryo kububa buragoye ama dufata bafasha ibintu byose ati kuri police yego tugize gute kanta mwebwe benadamu tuba mwitorero turi ndyarya niko Yesu Kristo yababwiye mu gitabo cy'Amatayo arababwira ngo mwandyarya mwe muzamushimisha iminwa ariko ku mitima timugira imana reka kuzuza amateraniro abantu siko gukizwa kugwizanya mwishizi kandagira na paste siko kumenya imana none umuntu umukristo azagambanira mugenzi we kwa dufite abakristo bataza baramukanye bahurira mu ikanisa ku cumweru bahurira mu ikanisa ku cumweru baraturanye inzu ku yindi tiyoheza mugenzi w'ukuboko uko turaja mu njuru ryande ryasowanye tugirana abayumbe umuyumbu utazura mu tsundi mugenzi we ngo yagiye gusenga mu nzu y'indagasanga undarahavuye ikamiba kese nkuwishe ujanja mapepa twuzuyemo gusa umushumba utaramusundi ngo abandi bagira abakristo benshi ukamusanga umushumba tazaramusa mugenzi we ngo kwikanisa gi wagira abakristo benshi yamaruwa kaduhameza tukayanywa ku cumwe ayo sameza ni ibiryo byo mu rugo Urubanza ruzabanziriza mu bizu y'Imana torero mwe kubera kuko ubugambanyi bwose buri mu itorero ubugizi bwa nabi buri mu itorero ni mu itorero tubese se duhishe duhenda hendega ngo tuzongere dutumigwe kubereke abakobwa bacu bari muri onapo badakowe batagira abagabo amapepo yabuzuye nugutambuka kuri podium yamba yubusa ngo azikuririmba ngo ntibo mumanura ngo ni wugize kanisa sohoka hanze yabimbwa n'abarose erege kanisa saka byiniro rigira nyiraryo abamwe basuzugura ariko hari umugabo wabatumye kandi uwo mugabo ahora areba ikanisa ijambo ryarambiye muri Yesaya ngo ntiyohunikira yohunikira gato twofa tukagira gute tugashira Yesu Kristo uhora ureba itorero giwe Yo mpamvu abantu basigaye baje kuvuga ubutumwa umwe yarambwiye turi mu gitera nguze kwigishaga neza ngo uyu munsi baradusezerera. Twari turangije igitera n'iki minsi 3 ku cumwe. Ngo none ga ngo urebe uko wigisha ngo baradusezerera. Ubutumwa bwa speri bwarashize. Ubutumwa bwihuzu n'ishati bwararangiye. Ni ubutumwa bwo guhindukira ukamenya Yesu cyangwa ukareka. Gusa Yesu naduhangura inkoni muzobona. Yabakubisa se yasanze kanisa barari hinduye isoko nizobatu ariko guhindukira ngusha kuwite kurushaho gusaya no gukabyingesowe besitorero
umuja mwibuka yuko tuzatungurwa torero ry'Imana mujya mwibuka ko tuzatungurwa we atukuze mukombozi amen tukire gucya nsoze ye hallelujah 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 niko bimeze iteraniro ry'ikigihe ryabaye akavuyo masabao ya bwa ko tubana n'abanyamahangira muri Kenya ikintu basa bubaka cyambe ni mazabao mazabao agatuti tikaza gafa kujaho umuntu wese ubone uzamusanga bo barubasa urupango kuri mazabao ariko twebwe dore uwasambanye wese haza ruhukira ni hano uwibziri abadafata na haza ruhukira umpamvu intambara zatubanye nyinshi umuntu arimo kwa mayaka inshingano ngo nuko afite abakazana babiri hanze nikabisha yamaze ibiti n'imbeba zaziruka ngubwo ashingiye kabiri hanze undi kina mama we can inshingano za zirimo gutangwa za pirate inshingano zishinwa zinjiye mu materaniro mutuwa kimusengera kubera umuhamagaro basigaye bamusengera kubera ibyatunze bakamusengera kubera ibyabamo bakamusengera kubera abakomokaho wo fata inshingano ngufite abakazana hanze Yesu se n'umunyamerika aho kuko kwa president Gatori ngo bakamama mu pastor kuko umugore ari hanze apana Niyompamvu ibintu byashocere dusigaye dusengera umugwayi amasaha atandatu agashira iminsi irindwi igashira umugwayi atarakira imitima yuzuye amapepo ubusambanyi uburozi n'ubwicanyi n'ubugambanyi nibwo bwuzuye mu mitima y'abantu umuntu ukaza usanga yarahunze yavuye iriya yaramaze ibintu isi yarashize yashikana akaza atega amaboko abiri ngo niwe bahaye inshingano zo kuyobora ikiyumbe abiwabo bahuruka hano ngo se n'indi yoboye ikiyumbe ngo ati turashize uyu nawe yoyobora ikiyumbe biza bitinda amakuru akamenyekana enesi ruzaba urubanza rw'Imana dosiye y'Imana turayitegereje Yesu azohaguruka asoma igitabo umuntu azomubwira amahabari kuna TV hari televiziyo zocaho amakuru yacu hakika ya Mungu aho twagiye ducengera aho twagiye twinjira gucya papa nigeze kumva umuvuga butumwa yagiye mvuga butumwa ngo yibagirwa bibiri ngo ahita muri fwa y'umwana w'umukobwa ishano riragwira uta bibiliya muri fwa ye turahomena bakazatanga itangazo mu materaniro yararimo ati hari umushitsi wataye bibiri akanaka kokoga kamaka gira gushye ati bamuwanje kuva ya ugira kanisa aya kama kama lema timi sana mote kula beni san from the farite sakono mwa sangro me madesa de uza ntuhangayike iri bani ya Yesu vo mutuje we ariko abantu isi udushundika tujana hijya musi muzumva ayo makuru pasta muzayandike kuri mutandao kuko sinovuga ubutumwa ngo mbwe kahindima tuzoshoboka ko murumva bata nimwe turi kumwe cyane hano muri ino minsi namenye makuru yawe ngo kuragenda inzira za kitoto sinojana na no guta za kinyoka nyoka atukuse asifiwe bwana asifiwe ah urubanza rw'ima ruzaba mu nzu y'ima ari kanisa rimwe ryambwe ngo nindahindura inyigisho undi bazongera kumpa gatuti none ganamwe niba ariko mumbwira sinzi ndahindura inyigisho nduzongera kubona gatute navuga ngo kweri itorero ry'Imana rigeze kure tubwira abantu ngo
kuko muraje hanze hanze nkuru ku imana twese nta utifuza kujanya ari kujana imana hanze hari kibazo gihari tsawunda kwasa nkiri wacu muri Kenya bimpunzi ngo ubagire itegeko y'impunzi no kuja hanze cangwa ugafa cangwa ugasubira iwanyu nibintu bitatu ni igihugu cyanyu gukira ugataha cyangwa bakaguhambaho cyangwa ukajiyo abandi bari mukusha iryo gani itegeko rya UN ritarenga ariko hari itegeko ry'ijuru niko bigize yaririmbye muhinge muhunike ngo ariko ntimwibagirwe we ibyiza mwabone ikana ni yo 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 we Tibi bimpamvu yo kubibagiza urugendo yoyo iyo tujanti turahagera we Muhinga muhunike ariko timibagirwe Iziza twabone Kigali mana we Tibi bimpamvu yo kubibagiza urugendo hoho iyo tujanti turahagera Bado safari Bado safa urugendo ruracyakomeje woshika muri Amerika ukarya mukicara urugendo rw'Imana inzira niko Yesaya yavuze ngo hazaba inzira nyabagendo ngo inzira iyo kwera no gukiranuka ngo abandi y'imitima wonti bazayicamo izaba yababandi umugenzi naho yaba ari umuswa tazayoba nabajije bibiliya we igitabo kunda cyusu ya mateka y'ukuri we Akuja ya barusi iwacu niho nzicara ngaruhuka we sizongera kwiruka we habe no guhagarara inyuma y'ibihe we zaba ndi kumwe n'umugenga w'ibihe we mpagaze mu gihe kitazashira we tuzabana na jambo maza duhe ijambo tuvugire ijambo ngo imbere ya jambo we mbane na jambo ampi jambo Vugiri jambo imbere ya jambo we ariko uzi gutanga discours imbere ya Paul uwo vuga gute se kwa muhera uwo vuga si imbere ya Elia birayigiswa yizi mwita ngo oni nabi wa moto ono umuhanuzi w'umuriro imbere ya Yakobo na Yohana Yesu Kristo ageza bita ngo nabana b'inkuba bageze baturitse nta mishinyiko inde imbere yandi amanabi imbere ya Yesaya se wovuga imbere y'abagabo bakomeye ariko ngo Imana izoduha ijambo tuvugire ijambo imbere yande ijambo dutangaza amakuru imbere y'Imana tubwire ngo da twaragukoreye nubwo batugwanije nubwo intambara ngo ari nishye ujyane wumva umugore bamwita umugabo umwana muto bamwita kagabo Sante kwibaza we ivo imvano yatsowe Sante kwibaza ivo imvano yabyo umuntu usuye umuntu umuntu nubu umuntu we ni wumva umugore bamwise umugabo bujya nibikogwa byewe umuntu usuye umuntu umuntu nubu umuntu Ewo mugare bamwise umugabo ujya ni ikogwa msewe Ni uva bujya bakwise umuntu ntabwo ngo ari gihagararo we umuntu usuye umuntu umuntu we Kasozi tuzamura Imana icubahiro Haleluya Narambiranye tuzamura Imana icubahiro Niyangane ndo mushituvuye kure Kenya Kenya ntimufate gakumvuye hani Kigali Atukoze mukombozi Hallelujah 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 Romans Metal arribeto pesa Grome de vare de shi Ponda ngondo wazakite Nani shimo ya tugire neza etse Nukuru kwima Nubwo abanzi bari baduhagurukiye ariko Imana yabaye Imana iki gishanga aho tugeze amakuru amwenyagirira muri kino gishanga ikari na konsoreza
hano hefa mu gakanisa kano hefa turi kumwe na namwe ne data muhumuri kwageza tusenga ima nageza mvinyanza ngatega nkaza sanga muhumure na Napoleon tukasenga kwageza tuvano na Napoleon tukajinya mirambo na maguru utara tahicho nani kanvwa onzo kugirira neza uzongirira neza wa mana na uzukungira uzokugirira uzoba umukozi w'ima so chokiye sinageza ndebe ibintu bijanye na bibiri nari umuhudumizi utakandi kazika numvaga gusa mu buzima bwanje nzorinda mfanki impudumi ta tayandi maherekezo naringira usivza yo kwirukana shitani angirika daimo angirika honga bana to to fatwa no rumesa daimo sa muri mana ishubahira haleluya to niko karakas ariko twahonga bija aba medi na baperese twarabahonga banyisha wankuye kure mugishwa ushira abona ngo tukabiza abamedi n'abaperesi ijya ni imana sha niyo yagukoreye ubukwe niyo yagize guyereka guyereka ubono soza duceceka ariko hari pastor yavuze ngo yabonye iki imana natwe twarayibo muri kino gisha twabonye imana kwageza twiruka imbwa yabaga hano efo sinza aho yagiye ya pastor ikaruka tumokera tangaza zari zaraba yageze bona twadusimbuka nayo igasimbuka itazi ko twadukurikirane pepa atukuse imana turayisenga nani ramubwira ati wowe uvuye muri kino gihugu uragiye twari kuri kanyarira umugore w'umwadepera aranese yama nkubita ku mugongo ngumva umunyenga w'imana kigore kingana ari twahudumiye neza ya manteru wangu bitano atumva umunyenga ariko imana ni kitangaza yamambwira ngo ngu indege nguzozuzurira nguza wikindi ngu yindi yahageze ngugiye mu butumwa nguragiye karebe ibintu inzira yambwira ariko nyibuka nyine ko yanshize hano kavuga ati bizoba tu munyenga w'imana nibwo yansenge yarambwira ati nguwe umunyenga w'imana ujana yarikije gutyo Elbeteri Nairobi yamitegura igiterane amavuga ati guyereka uzoza ja Nairobi kandi ja Nairobi ngiye mu giterane nzogaruka ngo mpashike bagenzi banje nasanze barambwira ati hano hawe umusozi uba ngo ni masayine tinone hoje tuzoje gusenga uzobone gusubira i Kigali turasisenze icyumweru cya mbere icyumweru cya kabiri umusozi uraryoha ati hoje tujye handi mu giterane abanjanye kasarani mu giterane turagikubise ngo kirange tiyeme dusubire ku musose nagiye kuvayo kera natuye nice nagiye ngiye mu giterane na mashaka ndabza nisa amazi umunyenga w'imana uraba uravuga ngo umunyenga w'Imana uraba uzimana kugutungira muri Nairobi utakora nakazi nakamwe timwe ubyumva
imana ikagutunga ikakugirira neza ikakwambika uwo munsi nagiye gukora ubukwe na mambwira mukeshi ndamubwira ngo umanuke numugore w'umufakazi tumanuke uzoze tubane nashe aramanuka turaba umutungiye muri Nairobi n'urugo rwanje sindasaba umufumu sindasabirise sindaja kukaburi Yesu Kristo gusa Yes, umugambo mwene wacu nagiye iwabo mu giterana nabona nje n'indege. Monique yamambwira ngo se ngo zifaranga uba wawisha nabe. Ngo yutegani ngo imodoka ngo kaza ngo izinduka zisiga ngo mu rugo. Baguhamagaye bakubwira ko bashonje. Imana impaye guca mu kirere inci kuzimu ndifuko. Urike. Abafumu bamabagira ishare irahaguruka bantege pepo ndaguhara ndahuye uyu mwene data gisubiso ndabahamagara na farumasi na mahigwe ndababwira ati abamedi bakoze inama bangira ishare abamedi n'abaperesi tino ibirizo uvuga ngo itabo kizakozwe n'intumwa ngo abagabo basaga 40 ngo baje inama waravuga ngo ntibazojya kandi ntibazangwa ngo batarabona intumbi ya pahoro naje bigabo byo bizeze biricara tuzi abazi bapepe ngo wiyereka ngo tumubuze ibintu byose aza yama umugwaye gusabe uwo munsi ngo zose amahwera mu gitondo na nimugoro bapepe barabikora neza birasinye ndazi ni Kigali mbwira abavandimwe kuko nabantu biwacu tazongana na farumasi na mahigwe tuja mu mahigwe turahudumiya neza imana itanga umuronko ipepo turarifata twafashe itara ririmo ifoto yanje ariko akwa muroze uri igifu no atukuze mukombose kugira gusa ngo ntazovuga ubutumwa bw'Imana nayo imana yayivuga ngo gwerekawe uragiye mu butumwa usakaje ubutumwa kutuzoje hanze tutajanwe na hari bene wacu banwe bazobona tubahurutseho gucya tukagera hanze tutazanwe na UN n'ukuri tuzogenda hanze tujanwe n'ubutumwa akiryamu zambibwira umugore zambwira ngo basoga gukorera ugende je guki gitondo kimwe nzigisha mu kanisa giwanyu zose n'abso nibyo gushidikanya ejo mundi twaranezerewe numva no kwandikira umugore uwandiko kambwira ngo ndagiye Burundi akika kwara neseri wahantu twari turi bitaramo biratandukanye kema terima sonve naraze naze kwibuka mu Kristo yandikira umugore w'ugwandi yamubwira ngo nibagende akanga yamwinginze inshuro ya mbere aranga inshuro ya kabiri aranga inshuro ya gatatu mu Kristo afata isafari naranezeri ndavuga ngo uyu wacu ndamuhugwandiko mubwire ngo azore babana nese nanone uwo fafire mu byande muzayisu kwari tugize umuneze ndavuga ndahindukira nsubireyo umuntu yongeraje kuvuga igiswahili wo komerezaho nanone ibintu bikaba twari buvira nene kibuvira mu giterane twaraneza ariwe numva nokomeza ngapanda panda go tamo kumva no panda ka amasiga nandikiye umugore ibaro nato wasalamu kwanza uzore bitorero rye ryo mu nzu neza uzorirere tunga bana fite pahoro na foi binapere abana bashe tabinza ndi gabyo kwita umwana ngo James undi ngoje ntutome niya amazina geza hari inzu nagezemo nukuri nani kwa gufata amazina yaba bari abana batatu umwe akamubwira ngo o undi ngo e undi ngo o se aya amazina uko ashoreranye gute akamajana ngo ja najo naje
even to Tome. Some of you want to go and be able to get a car. You can't even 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 get a car. Mabwiriza namenye atangakirikari bya Yesu gabiza bikunda ngo bitambutse wa kabira azabara umukobwa yitwa Pe mu gitabo cy'Abaroma ko Pawulo yamwandikiye ngo ntahiriza Pe wemewe muri Kristo Yesu foipe atatu foipe n'umudiakoni w'itarero ry'ikenkayore ni warugize paruwasi ni wafashe inshingano bwa mbere Pawulo yabwiye Timoteo ngo nushaka kuba kwitaho bakaguherekeza ngo uze jiri yefu ngo azayita kubashitse Efeso habaga iparuwasi yita kubashitse Foibe umudiakoni w'itarajikenkayore ngo niho hantu Paulo yamaze imyaka 3 n'amezi 6 ngo yarabuze umwanya wo kwiyogoshesha ngo aragambirira ngo niho aziyogosheshereza iparuwasi nkuru aci Makedonia arambuka ipuru agera muri Antiochia y'Pisidia arambukaje muri Antiochia y'Amajargo ari kaneza aravuga ngo aziyogoshesha ruko hashitse imyaka 3 n'amezi 6 ndumwa Paulo ariko ningera mu ijuru nitawuriza baba where is Magufuli where is Paulo ari abagabo ntazoshidikanya ukubazaho ni Magufuli na Paul sivyo gushidikanya umugore wiwanje afite inda sindi mukumenya umwana niba nzomwita Magufuli bibiri zivuga ngo hariho ibihume zahumiyise ngo hariho abagabo barinze kwizera kwa ni ba Magufuli Paka wakasema nyumba za Mungu zifungwe lakini Magufuli we hakufunga we lakini Magufuli we hakufunga Sirikari wamesema nyumba za Mungu zifungwe we lakini Magufuli we Idi amabwira ngo ibitaro byokingwa n'amasomo gakingo nicyage cha covid ngo ariko inzu y'ima ngo uzogwa mu ikanisa bazomureke data wacu yaragi no numugabo ejo bundi hamisi uru hasana uri wamusimbuye naye narababaye kuko yasimbuwe n'umuyisilamu ariko ngo amare ejo bundi akora igitangaza yubaka inzu azana ifoto akora ikintu kimeze nki monim agishira imbere y'inzu kirimo ifoto yande ya Magufuli ahamagara mukama Magufuli uri mama wacu aramubwira ati ariko umutima wararuhutse yewe aramubwira ati dore umugabo wawe yakoze neza ariko uzukora neza ineza uzoyisanga imbere aramubwira ngo ngiyi nzu yetaje nziza yamubakiye aramubwira ngo ngiyi gifuti tukazu urira tukazu boro umugabo wawe mu gihe yari yakoze neza Magufuli yageza abwira abatanzania akababwira ngo mutani kumbukia kwa mazuri si kwa mabaya Nawaambia mtanikumbukia kwa mazuri si mabaya. Ngo hata mimi nikiongoza nyinyi, unataka kuongoza vizuri hata nikifika mbinguni. Ngo malaika Mungu anichague, aseme hata wewe ongoza wa malaika. Ukamuha ngo inshingano zo kuyobora zo babamo ibyo byose byo gushidikanya niba yarabahaye nzababamo kurumvisha cyizere pastor ngo ngomba kubayobora neza kiri hano muri Tanzania kubyo ningera mu ijuru Imana izambwira ngo wayoboye neza ngaho yobora agace gato k'abamarayika niba gahari irimo yarakamuhaye zogahitiramo izo byose byo gushidikanya ubwiru bw'Imana burakomeye gashe gato cizere gikomeye motela ribaso kitemba zimwe zagende Tanzania we
tuzabona magufuri we wavuga imana amarembo niyugurugwa we ikwe tuzabona itwarize imana mwijuru we zimwe zagende Tanzania we tuzabona magufuri wakore imana amarembo kema ngumuramba wiyo barawutambagiza mu gihugu hose umuturage wese magufura nababwira ngo bazonsezere ta muturage nabaniye nabe kandi kujya ngo mwikanisa hari umudiakoni wegeza abwira aba police ngo mucunge hanze ariko nidushika mwikanisa shinzwa amaturo maze kwa musanga umugabo ayoboye umujyango akamakakara zokunduka koko kwa Napoleon ngo yayoboye evangeliko akamahangarara kazagira gucyo bamuhamagara ngo ntiyitabe telefone ngo ni ushinzwe ngo amaturo tibuka diamond